Ibyanjye nawe byararangiye nkeneye kuvanga nkigendera umva nta ufite miliyoni 6 ngo ampereze nigende mwumvikane ariko se kuburyo watangira miliyoni niba ufite amafaranga urahombeje mu rugo ugiye no kumpombya hanga waretse twari ko ushaka uhombane ibyo nta kintu bimbwiye none se umva mabuza umva mabuza uhe wakwemeshe ke urumva ayo mafaranga yose uri kwa karinde wawe ariko nanye nkeneye amafaranga kashe Nene kugenda nta mwanya mbatemwe. Mara muje mwumva abantu. Eshanu sa ndakubwiye ko eshanu zishaka nkeneye miliyoni 6. Niyo mutazi ifite ngende igendera. Ariko wantega amatwi se ngiyewe naje kugura ahantu ushaka kwakukana. Ariko rwose amafaranga ntarenze. Ni miliyoni 4 ndazifite kashe. Umbwire turangizanye. Nta ufite 6. Akasamara iki cyangwa amafaranga ko yabuze wa. Amafaranga yarabuze mabuza. Mama Sava ngiyewe. No ndagusabye dore ndapfukamye pe. Ndagusabye ndakwinginze. Waretse guteza ahantu. Mama Sava wazirikanye koko ijye twamaranye koko twabaniye ko ntakubaniye nabi. Ubu niki kiri kugutera ibikoko. Wowe ni Imana yarakuretse ngo ngiye Mama Sava ninge yo kugira intwe. Fukama nushaka urabara ubutaka ntambwe ngufite ntambabazo we nkigufitiye. Urumva? Umva? Wowe ni wowe wa mugabo wende wa mashata tukuru. Miliyoni 6 ntazo ufite ngo impereze nigende. Ntabwo bikira marawe kata. Ndazikura. Nawe muwe muziranye ntawe yafite nigende. Nta muntu wagenda. Ariko rero ayo mafaranga rwose ariko ni menshi. Ubwo nawe urasigara nimwe ibwo ni ibihombo byose. Ariko ubwo mpombe gutyo koko Mama Sava. Mpombe gutyo koko. Ngaho uzana urupapuro twandikira. Urumva se nitaye ku gihombo cyawe. Tanu pa kuru twandikiranye. Cha mugire bintu bivuye mu nzira. Oya ntabwo nakushyira amafaranga atagize atagira inyandiko. Gusura nubwo faranga bwari bwange na shari wange turarikije. Ariko yaramvunye. Kuvugeramaze. Yaramvunye. Yajyane none urebe ko umva na. Ubwo wenda ntushaka kuvunya. Aba ni abakomisiyoneri bazana nabandi. Urumva mwebe mwiterana amagambo niba yamaramaje kugenda ariko ubwo nuwo mugabo wawe mushya urimo gutuma ushikora gutyo ukigira umugabo mushya sibyo birakureba hiki birakureba hiki muhereza jyana sana urumva nawe ushaka abagore bawe batajyana uzana urupapuro bakwandike umva nakore kanze mbazana urupapuro arakomeje arakomeza se ntabwo bibona ibyari kumbwira Papa Sava iri shyano ushaka kwikurura n'iriyo uyu mugore aramutse akomezanyije n'uyu musheri we ntabwo wasigara mu mazi abiri ntiwaririmba urwo ubonye waririmba urwo ahubwo yakwekereza urwo abonye kuko yahereye kera ruririmba nkuru nkamenya iki zavumbukamo igihunyo n'ikivumbu cyane Waranzengereje ntabwo wabyumva banesheje umutwe barakumbwira ibigambo bitarangira shamarange turagurishije nyine batwariye angahe se shenge shamva nashakaga nyine kumuhombya ariko kumuhombya nyine kureka nyine kugira ngo asagureho miliyoni mwundi nashakaga ko tubabahera 6 zikaba izanyengeye nyine ubundi agasigara yangara ariko baba bahombeje ariko bakaduhombye akaba rusigara ruhomba sheri mureke na twari tukudukira ntakibazo ariko mana yanjye ndashaka ko bintu birangira sheri tukigira Europe nje nawe nanjye nibyo nshaka sheri ukazanjyana hahandi hahandi banyerera ku rubura njya mbona muri televiziyo cyane hariya ni hiwacu sheri ariko barayampaye danande okay yabiye aba twabuze urupapuro ngo dusinye sheri ndarukuha natwe izi n'eshatu zisanga saa indi zirindwi zisambu n'inzu urumva none ubwo ngubwo ngiye kubasinyira mite nza twigendera mpereza urupapuro na bike ufite bike se aho ngaho ndayifite noneho sheri rero genda ubasinyire kugira ngo ibi bintu bitazakugiraho ubundi si wabihorera oya genda ubasinyire
kugira ngo ibi bintu bitazadukurikirana bikadutera ikibazo shiri. Ara mugabo yanagutera umwaka. Birangire birangire. Bambona yanagutera umwaka pe. Oya. Kanyende mbasinyire. Genda nanjye nsigare natse imodoka. Nizi cyo ngicyo ndagifatiraho. Genda nanjye nsigare natse imodoka uze dite. Umbadaje twigendere gisigare gihuye. Yego shiri. Abantu mwe buryo pasite nyine ihingire barumva yewe kabinge ngire uguye ahantu hanini wenda wa mugano zaje mugire ko mwandike ndikwihura nako edeli andika amazina yanjye ushyireho nimero yanjye ndangamuntu urumva iriye se kutayimo irangamuntu maze muhe nyina yanjye ntabwo we bikureba ntabwo ari we nguse nawe ariko madawa agenjeje bukeye akira wamenya ko mwa ngo niwe uri bwiyandikira mparetse nka byanjye yaramaze niwe mugabo wenyine ubyarase mu Rwanda mugura ni ugura se niwe wiyandikira mparetse nka byanjye ibyandike ubonetse ngaho akira andikaho na nimero zanjye za telefone yego ntabwo bikureba nakubwiye ngo ngabanye hamagambo nayagabanye muri gahunda zanjye oya humura n'umunwa nadoze humura n'umunwa nadoze ma ubwo uri kongera kumva mvuka naho ngansinya yego ibindi turasigara tubyuzuye turabyuzuye ubundi kiba gikene bisinya yuyu na nimero yanga muntu uzahirwa aho ugiye ahubwo nawe uzahirwa uzasenga imana ikurengere ubwo ko mana umva bye bye papa sava bye bye maskini w'imana papa sava ni sekuru w'amagini ko narubimwe urabibonye agore sabantu we papa sava ukoze umuti kabisa yarakomeje urabibonye ngo umugore mukamwigira ubwenge mukamwigira ubwenge noneho rero ubona yafashe mu rugo hariya ahagurisha icumi amawe eshatu natwaye zirindwi ahangaha ahagurishije nye amayimwe ubwo ntatwaye icumi sinsigaranye zingahe enye igisambo kibi ibaza umugore mwashakanye mwabyaranye abone nyaruvangana ikintu atazi niyo kivuye cyangwa ngiye njya mbwira abantu mwakomeje ukiranira na shitani mwamaranye imyaka ingahe papa sapa Kubwenga uri kwihuta mwayo. Muzajya mubona amashatamba namwe muti byo mwambaye. Hanyuma sera.
Ese ubundi gahunda mwari mufitanye ari tete. Ntabwo nimereye muri kujamo. Arewa. Eh? Umuse ndabije. Mufashike. Mufashike. Nanubwire ho sha. Nemera se zose azikuye. Gusa ibyo yarambye. Yivutse ubuzima. I'm going to go to the house. Yeah.